kuri ubu ngubu ni buryo ujya guhaha isukari igura ngaho ubu ngubu n'ibiri je simperuka pe ishobora kuba igomba kugura nabakobeshye katubaze Everine niwe mubyeyi dufite Everine isukari Everine isukari yaba yikoresheje ntabwo nk'icyayi se naringiye kuvuga yaba akoresheje isukari koko ko na Queen ntawuhari ngo niwe hantu bashobora kujya guhaha cyane Everine waba nayikenere Vine isukari ntakintu yaba yikoresha. Bo, reka twimagine yuko abantu muhaha ndabizi neza ko isukari igomba kuba iri gufunga bibiri cyangwa ibirenzeho. Urumva ibihumbi bibiri ku kiro. Urumva ubuyobozi bw'uruganda rw'isukari rwa Kabuye bwatangaje ko hakenewe umusaruro uhagije w'ibisheke kuko kuva basubukuye imirimo bagatangira kohereza isukari ku isoko ryo mu gihugu. Ngo ubu ngubu ibiciro ngo byahise bigabanyuka ariko se byahise bigabanyuka nibyo nibyo nari ndi kubabwira muri Werurwe 2024 nibwo hamenyekanye amakuru y'uko uru ruganda rw'isukari rwa Kabuye rwahagaritse ibikorwa byarwo by'agateganyo nyuma y'uko hektari 700 mu zigera ku 2000 rwahingagaho ibisheke zari zangijwe n'ibiza byagize ingaruka rero ku biciro by'isukari ku isoko ry'imbere mu gihugu bita bizamuka cyane ariko ubu ngubu baravuga yuko kuva basubukuriye imirimo ngo ikiro cyavuye ku cyatandatu kigera ku cyabiri isukari kugura icyabiri I don't believe ayo nibyo ubwo udaheruka ku isoko nanjye nyine abajya tumahira bazansobanurira ukuntu bijya bigenda bitabasanga hari ukundi kuntu bijya bigenda barabaguteje barabaneje we ubu ngubu bari barivumburiye akantu ka sevingi none ubaguye igitumo ngatwizere ko ubwo ngubwo isukari ikomeza kugabanuka